tukomeje kugenda tumucika gake gake. Rosaline Umulisa nagira ngo yegere imbere bije ashyiramo injyana nziza. Abona ari abakobwa rwose abasore bari ahantu kugira by'abakobwa abakobwa turabafite. Abona rwose bakenyeye baberewe.
tumenyereye ko ari umuco wacu kandi iwacu mu Bacyaba badutegurire neza uruhimbi kugira ngo rwose ababyeyi baje bagaragiye umugeni wacu yego begere imbere babanze badutegurire uruhimbi. Iwacu atya icyerekezo umugeni wacu ko yaratojwe turagira ngo akorere mu ngata ubundi adufashe atwereke uko yatojwe gutegura ihembe nawe amushimye awereke yarezwe kandi koko yararezwe. Ni nayo mpamvu duteraniye hano muri iki gitaramo. Turagira ngo rero Rosoline nk'uko yabitojwe adufashe, turagira ngo wigaragaze rwose muri iki gitaramo, utegure uruhimbi kandi Rosoline turamusaba akimagire adutegure neza uruhimbi. Rosoline rwose atangiye ahora rwose akora neza isuku rwose urabona ko n'ibintu byo kuganiza bijyana n'isuku nimutuzwe isuku. ngo Rosoline akomerezaho nyuma yo kutugaragariza ko ari umutozwasuku, agiye kutugaragariza ko rwose amata iwacu ahora ku ruhimbi. Yego agera mbere turebe ko azi kubuganiza abandi mwambere amashyi Rosoline, amashyi Rosoline ko biragaragara ko rwose kameramani nawe turagira ngo dufashe nyine. ayo mashyi ntabwo ahagije, amashyi ni muntu bagiye amashyi ni muntu rwose amarembo rwose abandi marembo y'icyitegererezo nabuganize neza ayo mata, buganize ayo mata bibashe kujya muri video neza. rwose yego Rosoline gake amashyi Rosoline agerageza arwego uyu munsi niwe rwose natwereke azi gutereka amata kuko databuja ari umutunzi. hano iwacu ntabwo turi aboro, ahubwo turi abatunzi. Niyo mpamvu Rosoline agomba kubanza akiga kubuganiza amata. ariko na Marene rwose nawe ntabwo amuba kure, aba muri hano umuco duhozaho kugira ngo udacika. Rosoline rwose urabona uruhimbi aruteguye neza bibereye ababyeyi ndetse n'abashyitsi. Ni byiza rwose kandi ujya umwenyuramo Rosoline umunsi ni wawe kugira ngo bizagaragare mu ifoto ko dore ko umugani wa b'iki gihe nta foto nta cyabaye rwose nagira ngo rero atari amashyi masabano mufashe duhe Rosoline amashyi menshi ababyeyi bavuze impundu. ari akwiye ayo mashyi ni muntu rwose. Rosoline uraho mwana wanjye, Yesu akuzwe. umusore witwa Ndagijimana Valeri uramuzi? Rosoline twari dusanzwe tugira igitaramo hamwe uyu muryango
urabizi nubwo wari uri ku kazi ariko niko umuco w'Abanyarwanda bigenda. Iki gitaramo twagize none kigizwe n'imiryango ibiri, umuryango wacu dusanganwa Bacyaba ndetse n'umuryango w'iwabo wa Valeri. Uvuze ko umuzi, ati ni Abasinga. Umuryango w'Abasinga waje utuvunyisha nyine watuganye mu buryo bwo kutwubaha. Hanyuma rero baterura bavuga ko bashaka umugeni muri uru rugo, bavuga izina ryawe, tubabaza niba bazi n'irya kabiri bararivuga. Hanyuma bavuga ko uwo musore iri yagukunze. Niko mu Banyarwanda umuco wacu bigenda, batuye inzoga z'umuryango, izo nzoga twazinyoye kandi zari ziryoshye. Hanyuma tubakosha umunani w'umuco Gasingi na Mbogo, uwo munani bawutanze. Twabakosheje amashyo 8 bayashyira mu rwuri rwacu. Hanyuma tubaza masenge na mama wacu, bose bemeye kugutanga. Twagutanze rero, ugiye kuva mu muryango w'Abacyaba ugikungura amaboko mu muryango w'Abasinga. Niyo mpamvu ngira ngo Berita nyegere. Ezri, urishimye? Ezri narishimye cyane. Niba Abasinga bari hano bakoma amashyi. Ndagira ngo ku mugaragaro ngushyikirize umugeni waje unsaba, hanyuma usuhuze. Niba kandi koko na Valeri wavugaga hari, nawe araza kumusuhuza. Uko baramukanye niko babizi, yambwiye ikamuzi kandi yavuze ikamukunda. Ngaho rero egera hino gusuhuze mwebwe munzanire umugeni. Urashaka kongera kunsuhuza? Murakoze cyane. Urishimye? Najyaga mbona useka, ubundi nari nzi kuri nyamutsirika, none ndabona utangiye gutsibanura igitwenge. Ngaho rero ahasigaye nahawe, wegere Rizurine umugeni wasabye umusuhuze, hanyuma umuhungu wawe nawe nakubwira iki? Muhereza amashyi y'impundu umugeni wacu. Inshuti yanjye rero, ngira ngo agukoze, aragusuhuje, araguhobeye. Igisigaye ni uko wakicara ukishima. Murakoze umwana mu bandi, mu kanya ndakuzana nkuzimanire. Kampereze wa muhungu wanjye MC, komeze utubwire gahunda udukurikira. Murakoze ubw'ikiganiro cyiza tugejejeho muri iki gitaramo. Mu by'ukuri rero ndabona ibintu byabaye urugamba. Sinzi niba mbyita urugamba rwo kujya ku itabaro, ko ndabona Rosaline ararinzwe pe, ararinzwe cyane, ararinzwe n'urugamba. Sinzi rero uko abasore bacu ndetse n'umugeni wacu babitojwe. Mu by'ukuri bariya kuko Rosaline baraba escort afite, baragenda batyo, ntabwo byashoboka, biragoye. Reka turareba. Sinzi rero intwaro babitwaje, intwaro mwitwaje kugira ngo seko muri abantu bose bafite intwaro. Mu by'ukuri ndabona abasore baje biteguye kujya ku rugamba, ariko ntabwo ari urugamba rw'intambara, ahubwo ari urugamba rw'urukundo. Ndagira ngo Rosaline ave mu maboko y'abesikoti, kandi ntabwo abesikoti bagenda gutyo, ahubwo bisaba kubaganiriza
ndetse no kubumvisha ko Rozoline bavuye mu maboko yabo. Ubwo rero Valeri niba ari muri aba basore simbizi, yiswe na Rozoline, wenda n'umuryango n'aba basaza bamutanze. Valeri iraguhiye igaragaza ubusi karame. umutaramyi yatubwiye ko Valeri usura abatuzi. Yego siko yatubwiye uko yatubwiye rwose muri iki gitaramo. Burari iyo Valeri wigaragaze ngewe ujya ugana mu rugamba, ngewe nawe witwaje niba ko kuri intore y'intagamburuzwa nk'uko ariko umbabarire nimba uri muri aba basore bafite impano mbona mu masinga baratojwe ariko nasigaye urukundo, nimba bari buzishyire hasi, nimba bari buzishyire hejuru, aho niba wataka urugamba turebe utere intambwe yegera yereke kandi kuko abasinga babyara ingabo. Ndabona amusuhuje ariko ko nzi ko igihugu cyacu cyagiye umusore usobanuriye abajya gusuhuza ndi kubona amuhaye nimba agapapuro nawe kanditseho iki, nimba ari sheke, nimba ari iki karame sha ruswa ntabwo izacika muri iki gihugu. ubundi se buriya uri kwibwira ko karara agace nyuma si ruswa reka ni ruswa gato. ahubwo se dakuruza aho tuvuye ngo Valeri afite amatuza akaba atangiye gutanga ruswa, biriya bintu bimeze bite? Uduhereye rero amashyi n'impundu urugamba ndabona Valeri yabashije kubitsinda. Valeri rwose ariko kubona amashyi yabaye make n'impundu ababyeyi bari aha nimba abo barinzi ba Rozoline barangije ubwesikoci bwabo buragiye mu maboko y'abandi basirikare bakaba kurinda.